Ibe byiza abakunzi b'ikiganiro menya kuba kuri Victor TV nk'ubusanzwe ikiganiro kiba kuri buri wa gatatu guhera samaya kugeza samaya n'igice mwa muri kumwe nange wera Jazzy no musi twagiye muri expo ibintu bimeze gute narimba kumbuye cyane nkuko mubibona muri background turano hasa neza cyane mara nge numiwe natangaye niba utaraza muri expo hituza unyarukira hangaturi reka twakire umutumirwa muri studio za Victor TV ikaze kuri Victor TV twabakiriye namwe watangira ituna twibwira aha nitwa Wize Mate honeste akari njewe ukuriye iyi company ihagarariye East Africa yitwa Sick Prasta ariko company yanjye yitwa Another Way Contractors irange cruza rikitwa Sick Prasta akari njewe ihagarariye muri East Africa Sick Prasta mukora ibiki tusobanura umuntu utabizi muri rusange kuburyo ahita bisobanukirwa ubundi mukora mibiki Okay usibye gora kutavuga menshi nawe wirebeye kuri background wabona ibintu bidasanzwe nibyo tukora muri yonge byo twa Sick Prasta ni lange ryaje rishyashya rikora ubwoko bwinshi butandukanye ufite akamaro kagera kuri gatanu ni lange mu maso rigaragara nka decoration Nirange ushobora kuba wasiga ahantu hari imidite ivunguka ikaba warisiga cya kibazo cya imidite ivunguka nubonye kuri kukibona nirange ushobora kwimukana example ari ukuntu irange mu maso yawe umva urihaze ukaba wabateka irange ryimukana aho ngaho itudusobanurira uburyo wakwimukana irange n'ibintu bidasanzwe bidusobanurire neza tubyumve neza niyo mpamvu twabaganye uburyo bwose ngo itekereje igihe nizamuka haza ni muri technology muri free resource so irange rero umva uri haze ushobora ku sizi niba nashira muri technical simbizi niba mwa binyemerera muri technical ubundi sizi niba nabigaragaza uko babigaragaza nta kibazo ubundi irange ryacu ni irange ryacu ubona ko ntago gihanduza Nirange wara wese yasiga. Iri ni irange. Irange kugyanga imere gucyo mwugu rero nta kindi ni box yacu. Iri riri mu hano ni irange. Ni irange. Urabona ko uramutse ama all instructions zose za ziri mari nyuma hano. Umukiriya wese uriguze wese byose yabikoye yabyikorera kuko byose yabyisomera. Ni ukuvuga umuntu ashobora kugurira irange akagenda akaryiterera nta mpamvu gutakuza ngo tekinisiye cyangwa iki wowe uwo ari wese ajya akagiterera cyane cyane nka dimanche mu gihe cya siporo wafata umugore wawe cyangwa umwana wawe mukarisiga kwa kundi muba muri mu rugo muganira mwagize konji mukari triningi kwa kundi nyine kose ahubwo nanone ikindi kindi nk'abana ryo tujya gusiga abana basanga baradufashije kubona barasize niba wibuka inzu za kera zira inzu basigisha ibyondo ubona ko bakoreshaga intoki zabo bagasiga naha ngaha bakoresha intoki ugasiga ni irange riri natire ubona ko nagira gutya ngakoresha ntago igize urayibona ubu iri irange ryafata ku gikuta rikajyaho rikagumaho rikaramba rikamara igihe irange rifata ku gikuta rikaramba rikamara imyaka icumi wanatwereka nk'ubuteye hano niba byafata ndashaka kubereka kugira ngo irange rinduke gutya rero niba ryageze gutya ni irirangiye urako rimeze nka powder urishyira mu mazi ari amazi yabigenewe buri karite nayo murayatanga amazi asanzwe kuri robine warangiza ugashyira mu kadobo kawe ugashyiramo amazi ukavanga wamara kuvanga rikamera nk'igikoma gutya warangiza ugafata akanuza kawe ukawasi arako wari wese arisiga kiri musigiraho ubwo turagifite karite nk'igikuta teka teki igikuta kuko ahubwo iki ngicyo kigoye kuko iki ngicyo sanga ni plastique cyanyira cyane ariko igikuta cyo cyakiri kifashe neza nta kibazo ubiri ni irange cyo ubu ni irange wasiga bakuri atandukanye no akandi kantu kakurikiraho iyo ushatse rero kurikuraho we example iyo uri haze mu nzu ushaka kurikuraho kuvuga ngo ni irange ritanduza aho wasize ushatse kurikuraho ufata agasipureya k'amazi ugapurizaho ugawapurizaho ugatiza nyuma y'amasaha nk'atatu warangiza ukaba wagira gute ukaba warikuzaho karukantu ugasubizamo ikakabase keza kawe wateganyije ukashyiramo utuzi dukeya ugasiga mu kiba cy'umukozi kuko wari hazeushyira mu kiba cy'umukozi bivuze ko iyo uri kuyo wakongera ukarisubiza
Eh. Niri rangye turi kubona hano. No no, ahubwo da. Kwisubizaho. Cyangwa kuri abasore bagenzi bacu bamwe badafite amazu yabo. Babandi babafite amazu kwa kuri nyirinzu gusakuriza buri munsi buri munsi. Nibikuza gutekura akazu kawe. Uragatekura nyuzo yaza ugakurira rangye ukarijyana muri nyuzo yahinda. Wow wow, ni ibintu bidasanzwe. Ni ibintu bidasanzwe kandi ni ibintu byiza cyane. Iri rangi ryaba rifite karite bivuze ko ushobora kurisigaho rikamara imyaka myinshi rikiriho ritaravaho. Iri rangi irimaze kurisigaho ngaha rimara imyaka byibura 8. Niko ubona iyo niyo garanti dufite kuri iri rangi ryacu. Kuko ntabwo ari rangi rirambirana mu nzu. Iri rangi ukurisiga ukurimara igihe kirekire. Niko rishobora ntabwo uhindura karite. Ahubwo rigenda rigaragara neza mu maso, rigenda rinafata ku gikuta neza. Another way constructors who mukore biki mbere yuko ujya muri silk plaster iyo company yawe yakoraga iki? So company yanjye yakoraga urabona ko ndumuntu w'umusore ngo uri n'umusore ni ibitekerezo byose bibaho urabura iki ugiye ukenyereje ubyiruko ubyikora ufite umutwa cyayi nuko ubwo rero maze gufunga company yanjye shakisha ubuzima busanzwe ubwo rero nacuzaga ibintu bisanzwe nkacuruza ndumwe engineer nashobora kuba ama contractors mu nyubako runaka mu byo kubaka nkabona nk'amasoko runaka so rero igihe arimo gutembera ngutana na kampani yifuza ko nayifasha kuyihagararira niko kampani yaje muri kampani yanjye hanyuma muri kampani yanyu hano mu Rwanda mwaba mukora no marange cyangwa se aturuka hanze aya marange aturuka hanze ariko twe tukaba twayavangira mu Rwanda tukavanga uburyo bwacu bitewe n'uko bitewe n'ibyo abakiriya bakunda cyangwa se tukaba twagira icyo tuvangamo kandi gashyashya kugira ngo tubashe gukurura abakiriya nkawe si wowe iyi kampani se urateganya hari ubwo uteganya ko ano marangi yatangira gukorerwa mu Rwanda mukajya muyakora mu Rwanda mutagiye kuyakora hanze ibi ngibi byo cyane cyane biri muri gahunda zanjye ahubwo narwo nshobora kurenza nk'imyaka ibi ntabikoze kuko niyo gahunda yanjye kuko amaze kumenya byinshi muri bya marangi kubyo nabo ubwabo baramamagara tse ko mbona uwo wo kuturusha muri tekinoloji bafite baramamagaye ngo ujye kubasura ubwo kumaze kumenya byinshi muri birangi akuvuga ngo muri gahunda yanjye fite nshaka byiba bitarenze imyaka ibiri nimbona ubushobozi na capacity buramo ko akenshi byose bitegwa n'ubushobozi umuntu aba afite kugira ngo nawe ukore ikintu cyawe ariko muri gahunda zanjye zirahari yuko ngomba gukora aya marangi nkayakora muri gahunda zanjye bikaba made in Rwanda niyo gahunda afite mu myaka ibiri usanga abantu benshi ibyo inzozi bafite nibyo bakora biba bitandukanye ubundi wari ufite inzozi zo kuzaba ufite kampani ikora iby'amarangi ntabwo ibi ari inzozi cyane zinkanze kuko nize civil engineering so ndi umwe engineer so ibi ngibi bifite aho bihuriye n'ubwubatsi so kuba byaraje ahubwo ni birimwe mu bimwe nifuzaga mu gihe cyashize birimo kugira bingaragarira mu maso yanjye yuko bishoboka inzozi zanjye nateguye zirimo kugira zigana ziza ahubwo ngubu dream ufite ubu ngubu ni ukugira ngo mbyikorere ubwanjye nasabye kugira ngo mbikure hanze ibintu bitanu by'amarange mukora byerekana ko iri range mukora riruta andi marange yose ibintu bitanu twihuse akantu ka mbere ni range mu maso bigaragara nka decoration ni range ishobora gusiga kuri triplex cyangwa se kuri gypsum uwabibona akagira ngo ni ikintu kidasanzwe aka kabiri soundproof ni range usiga ukubona ni range iyi ngiyi igabanya nyina mu bande mu nzu aka gatatu byumvikane ko nk'abantu bafite ama studio namwe bakoreramo indirimba bahanze bagiye kuririmba byumvikane ko nk'umuhanzi ari kuririmba muri iyo studio bigabanya urusaku ubwe yari kuririmba yumvikanira amaho ngaho nta muntu wohanze yakumva na nubwo ari benshi badusuye twakwestariye nka babiri nka batatu badusuye ubwo rero bivuze ngo kana wigeze complaining ngo yagize ikibazo akandi ka gatatu nirangiye wakwimukana nayo kubiye kuva kare ako niko gashya kanatangaje kwanze akari ka ntago risaza nta gihombo nimba wimutse babandi bakodesha nyine bagira ikibazo ati nubundi irangi se sinaritera ni bya nyiri byondo araryimukana akajya no murindo neza waryimukana nk'inshuro zigera kuri zingahe wenda inshuro ebyiri zakubiye ko ari ubwa mbere bwa kabiri ariko uko wimukana ariko bigera risari ritakari uko ugera ugimukana so ubwa mbere bwa kabiri nta kibazo ubwa gatatu
wagimukaruka rikoresha ariko ryataye karite ho gato y'ukuntu aka kane ubonana irangi risize ku gikuta warako uware wese cyane cyane no ku bantu badekura irangi ry'abana wenda na kamera yerekanye hari ya kumimeze irangi ry'abana kuva ngo abana benshi cyane tumaze kudekura abana benshi cyane kuva mu byo by'abana ababyeyi benshi cyane bakujya kutugana kuko ni irangi rigaragara neza mu byo by'abana ikindi cya gatatu ni irangi ikindi cya gatatu afite byinshi cyane kuva ngo ni irangi riri natirere no nuware wese ukeneye umutekinisi kuva ngo ntabwo niyandusha tu nirangi wari wese yakwisigira nabo ubwabo batubyiruka kwisigira muri weekend ntabwo utenyere umutekinisi nirangi ushobora kureperinga yourself utakenye umutekinisi nirangi nano imidite ivunguka kuvuga ngo iyo usize ku gikuta isa nkaho imeze nkaho hari ikirago washyize ku gikuta ya imidite ivunguka imwe isohokera hanze yiberamo imbere ntabwo ushobora kubibona aho usayiye ya nzu ifite amakrak ifite uturuko tukaraki dusatu twasatuze mu gikuta mo imbere ntawe ushobora kubibona ngira ngo amatsiko nk'isengera cyangwa umuntu udukurikiye Victor TV ahise yibavuza mu bintu bitanu ntiyumvishemo ko rigura makeya ubundi rirange ubu ntabwo ryaba rihenze cyangwa ni irya buri muntu wese rirange twagiye tugiranye duteganya abantu bose abantu bifite abatifite n'abantu wa ubwa mbere ba karite zitandukanye ufite amakarite atandukanye guhera ku karite iri munsi kujya ku karite iri hejuru yewe n'abatifite nabo babikunze hari ukuntu dukorana kwacu bivuze ko umukire mutamwakira nk'umukene mureba n'uko bameze of course abantu baratandukanye bimenya ute rero ubimenya gute ko umuntu ashobora kuza anambaye neza urabizi iby'abasirimu b'i Kigali ushobora kuza wambaye neza ariko mu mufuka ari vide wa muntu mutandukanira hehe n'umukene iyo umuntu ko hari umutandukanyiriza umubona kuri sexe ya isemo y'amarangi yahisemo amarangi ahenze tubona ko uwo muntu kuri kose yisowe kuko hari n'andi amarangi abahendutse yakoresha nayo ayahendutse aba ari meza se nayo aba ari meza ariko kuri kose ikintu gihenze n'igihendutse ntabwo bifite kujya guhura ariko nayo aba ari meza kuko barayatugurira kandi barabikunda cyane hari nk'urubyiruko rudukurikiye ndabona nawe uracyari mu rubyiruko kubona uri umwana muto ibyo ari byose turi mu kigero kimwe hari abadukurikira bari kwibaza se uyu nguyu yabigezeho gute ni iki yakoresheje ni nk'iki wakoresheje kugira ngo ube uri aha ngaho uri ok ibintu byose ntabwo biza bikakwituraho ibintu byose bisaba kuba mu mutwe ari ikintu watekereje cyangwa se ari viziyo ufite so iyo ufite viziyo rero ugenda mu nzira yayo for example niba wahisemo kunyura muri ino nzira iyo wahisemo niyo unyuramo ukanayihanganira kuko niyo wahisemo kuyinyuramo so nanjye mu bintu byamfashije kuba naranyuze muri iyo nzira kuba tugiye muri kose nabyirutse nshaka kuba ndi umuntu wigenga wikorera kandi ushaka kwihaza atari kuvuga ngo umubyeyi wanjye yankora ibi ngibi cyangwa iki so ku byo rwego byagiye bimfasha n'ababyeyi babifashamo kuko bagiye bandeka bakama furi byo kuba na bansapotinga nkaba najya hanze batankontorize cyane so bituma nabo nanjye mushaka gutinyuka so mbona aribyo mbaze kugeraho ariko ntabwo ndagera kumwe nifuza ijana ku ijana ariko yanzira nyirimo ndabona ko ndi mu nzira ikintu cyakugoye cyane cyane muri ino nzira kugira ngo ugere aho ugeze ni ikihe ok ikintu kingora kenshi aba friend bawe kuguca intege bati bite ibi ni ibiki ugasanga umucuti wawe runaka icyo cya kigare umuntu ari mu kigare runaka gusanga bo baraguhamagara tujye gukina umupira tujye kugira ibi ngibi so ugasanga bo iyo utabonye umwanya wawe utabaye umwanya wawe bagufata nk'umuntu wiyemera cyangwa se umuntu nyine umuntu utari muri fride yawe ariko nyuma yaho igihe utangaza ni ukubona baje kwaka akazi nyuma ugasanga umuntu twiganye cyangwa umuntu twabaye nk'urugero kimwe arimo kwaka akazi so ibyo biramotiva cyane ariko mbere biba byarangoye kubana nabo kugaragaza ko atari ko mbanze ahubwo ariko ari gahunda mfite ndimo gukora hanyuma muri aka kanya ni iki kigushimisha kinatuma gikomeza kukumotiva cyangwa se kikagutera umuhate wo gukomeza kugira ngo uzagere aho ugera ikintu kinshimisha cyane mbona icya mbere nk'uko abanyamakuru twamuje kunsura cya mbere nibiba bigaragaza ko ari ikintu fasita cyakuruye amaso y'umuntu kuba mwanduranyije mukaza mukansura kuvuga ngo ni igikorwa umuntu aba yakoze cyaturutse mu mbere mu muntu kikajya hanze mu bitekerezo byanjye
none nabantu bakabasha kukibona bakakibona kare ikintu kiza bakacyakira so byo byanshimisha none byatonora n'umukiriya yaje kungurira we n'umukiriya yaje kugira bwa mbere ntago bamyiba ko ari byiza koko bakeka kona nabo beshye ahubwo yaje agarutse bwa kabiri bwa gatatu akaza na mugenzi we tabati none ya vizio yanjye nimo kugaragara rezeti ifatika kuko niba mbasha kugura abantu bangahe batanu batatu ubu maze kwakira abakiriya bagera kuri 500 kuva yatangira muri abakiriya 500 abo maze gupimira cyangwa maze gukorera kuva expo yatangira maze kwakira bagera kuri 20. Dusoza tubwire nk'ibyo muri guteganya muri make nyuma ya expo cyangwa se no muri expo ibyo muri guteganya uhita unavuga naho mukorera. Okay, ibyo nimo ndateganya no gutanga keya kubakira nabashe kwakira muri expo maze kujya kuri 500 so muri abo ngo 500 banguriye nakubwiye ko amaze abo maze gusigira ni 20 abategereje cyangwa abantegereje numva arimo agira nka kuri 50 abandi bababwiye ati mu kwa 11 mu kwa kangahe uturi nkuko nkuko kugabana bafite zo kubaka zazihari tarukanye none kubye cyaho dukorera hafi ya hariya nyahutero kapi kumuhanda munini uzamu kujya mu mujyi ari icyapa cyacu cyasanga hanso six plaster icyapa kinini cyane cy'umuhondo umuntu ahageze ashaka amarange ngira ngo ibi ni ibintu byiza cyane abamama mwitegura kwibaruka umwana wawe nyabuntu uzaze bamuterera maka karange dore ni keza cyane kagaragara neza cyane niba ugiye kurushinga nawe naguhejwe n'undi wari we wese nimba wifuza ko wagira inzu nziza inzu igaragara neza ahantu wicara nawe ukaba proud yaho wazaza hano bakaguterera irange ibintu bikamera neza cyane. Iki ni ikiganiro menya kubaho kuri Victor TV kibaburi wa gatatu guhera saa moya kugeza saa moya n'igice mukomeze mugubwe neza mwirebera Victor TV. Twakomeje turacyari muri expo ahangaha rero twaje muri kwa Sina Gerard tugiye kuganira tubwire byinshi bitandukanye ese nibihe bishya noneho muri uno mwaka agiye kutubwira byinshi bitandukanye ibyo bategura ibishya bafite ndetse nibyo bitegura cyangwa se nuko babonye abantu baje muri expo ikaze kuri Victor TV. Murakoze kubana mu mwadusuye ahangaha ni muri stand ya Nyirangarama kwa Sina Gerard ahangaha turamurika ibintu byinshi binyuranye cyane cyane ikibanza urwibutso ruza ku mwanya wa mbere agashya akarusho akabanga akaryoshye akarabo akanozo akacu akiwacu akandi iyo bageze ku kandi nyine n'ibindi byose bikurikiye kuko birahari aya mazina yose akarabo akandi agashya kubera iki bitangizwa na A impamvu bitangizwa na A nta wundi byigana nawe ndi mu babitangije kandi aho bigeze nawe burahareba bityo rero iyo utangiye ngira ngo twiga mu ishuri wabonaga ko abana batangirwa na A baza ku mwanya wa mbere nanjye rero nanjye ko ndi mu bambiri nanjye niyo mpamvu muri Made in Rwanda iyo A itagomba kuburamo muri Made in Rwanda uze ko haje wa kabiri ubwo yajya kuri B wowe A ruwa iya ndu wa mbere undi yajya kuri B se gutyo oya iyo yicanzemo abandi bapfira atamita mbimenye nkahita mubona ubwo nakisobanura tukareba niba nyine ubwo buryo bwe n'imikorere ye uko bimeze. Expo y'uno mwaka urabona imeze ite sabakiriya bari kuza urabona bari kubifata gute ibyo wateguye product washyize ku isoko abakiriya b'uyu mwaka barimo baraza neza kandi cyane ikindi kandi numva nishimira nuko uko bagura cyane cyane ko nanjye mba namaze umwaka wose nshakisha kandi kantu gashya mu ikoranabuhanga nazanye niyo mpamvu nkagaga kanete muri uyu mwaka ntagashya n'ubundi kuko noneho gasanzwe kwitwa akarusho urumva kuba ari akarusho rero ni akarusho mu nzoga mu bintu bifite arukoro nanjye ndemeza neza ko ariko sinjye ubyemeza mva nazi naje ahangaha mu imurikagurisha kugira ngo abo nkorera bemeze ndabona rero baremeye baremeje kuko n'igiciro cy'igihumbi nacyo barashimye gukurikije uko bagura ahubwo noneho ejo naganiriye nabo baravuga ati aka kantu rero ni keza cyane turagatinya
twari tuzi ko bizaba binarenzaho ngo niyo hazaho ikindi giciro kirenze ni ikijyana n'igihe ariko iyo njya gushyiraho ibiciro no gukora ibintu nirinda ko byasiga bene byo bakakiriye gute abo bantu bakubwiraga bakakiriye gute se barabyishimiye babonye ari ikintu cyiza cyane ni gute bakakiriye twavuganiraga bagafite ndetse banashima uburyo karyoshye kurusha uko bari bakazi imiterere yako no kwikoresha kwiborohera akaba ariyo mpamvu mvuga ngo nirinda icyo nazakora cyasiga bene cyo n'abanyarwanda yaba mu bwiza cyangwa n'ibiciro cyose tugomba guhora ku isonga ariko nanone bidasiga bene byo kuko mbere yuko bisiga bene byo niho dukorera ubushakashatsi n'ubuhanga bwo kurwanya ubukene twifatanya na buri wese kugira ngo ibyo tuzanakora nabyo kuri iryo soko nabo bazabe babyibonamo yaba ariyo product mufite nshyashya iri ku isoko uyu munsi rwose niyo product nshya ariko igishya cyane n'ambaraje iyo yari isanzwe ariko n'ambaraje kuko ntabwo irimo hano gusa hari no mu macupa asanzwe y'ibirahuri ndetse no mu ikarito y'akarito ubona ifite litiro eshatu cyangwa eshanu hanyuma tubwire muri make nk'aka karusho ni ibihe byiza by'ingenzi birimo tubwire n'akamaro byagirira umubiri muri rusange ibyiza by'ingenzi kandi byagira n'umubiri muri rusange na karusho kengo mu bitoki by'abanyarwanda bihingwa n'abanyarwanda by'umwimerere iyo tuvuga made in Rwanda ni made in Rwanda ijana ku ijana oya icyo hanze gusohoka ikizaho ni ambaraje nyine kuko ntabwo turagera mu bushobozi bwo kwikorera ambaraje nk'izi ngizi ariko nibura ibirimo ukizera ikindi karite yako ikindi karasembuye ni uko kanywera igihe nk'ubu amasaha tuganira y'umugoroba ni igihe bakiyakiriza kagashyushya umubiri abakunzi b'ibisembuye nyine barabizi ibyiza byabyo nicyo navuga nibo babivuga kurusha umuntu ntago agomba kurenza nkatungahe mbona biterwa n'amaraso y'umuntu iyo banywa kuko biterwa n'uko umubiri wawe wishoboye naho wiyakira hariho ariko urebye njyewe mbona uwiyakirije tubiri aba yiyakiriye neza akaguma akanezerwa n'abandi baganira gusa akangaka iyo gafite ni nk'aho akaba afite ikirahure ku buryo niyo ugenda nta kibazo cyangwa se nta n'ukwakira abantu bikaborohera muri serivisi zo kwakira abantu hanyuma turi no kugana ku musozo w'iki kiganiro turi kugirana urebye imyaka yatambutse muri hano mu imurikagurisha kugeza muri aka kanya uno mwaka utandukaniye n'indi myaka kuri wowe uyu mwaka utandukaniye n'indi ni uko iyi myaka yose yagiye itambuka ngeze igihe cyo kongera gushimangira kurusha mvuga ngo niba twifuza ko urubyiruko ruza nabwo tukigisha ko hano turanigisha tukanagurisha ariko ukavuga ngo u Rwanda rw'ejo ruzubakwa nyine n'urubyiruko nirwo twifuza ko ruzagira ikirenge mu cyacu nanjye rero ntabwo mba nirangayeho abana banjye mba nabashyize hafi kugira ngo batangire bamenye bigenda bite kugira ngo ibi bigerweho ese byagezweho icyo tubifuza ni ugusegasira ibyagezweho ariko noneho nanone bakongera nibo bize ibyo by'ikoranabuhanga barajyana n'igihe turifuza ko ejo hazaba heza kurushaho uyu munsi niyo mpamvu Yosina Clarisse turi kumwe aha ngaha nawe ashobora kunyunganira akababwira neza uko nawe abibona cyane cyane no mu myaka ye ikaze kuri Victor TV urakoze cyane uri smart cyane nakunze ukuntu umeze n'ibiri smart cyane ikaze wakomeza natubwira byinshi bitandukanye tumaze kuganira na papa wawe yatubwiye byinshi hanyuma nize plan muri gutegura muri uno mwaka gahunda ya mbere dushyize imbere ni ukumenyekanisha aka karusho gashyashya twashyize ku isoko kari mu makaneti yewe kakamenyekana kagakora nk'uko aka mbere abantu bari bamenyereye kari kameze yego ubundi Clary nk'umuntu udukurikiye mukundishe aka karusho ukamukundisha ku buryo n'umuntu utarakabona agira amatsiko avuge ati wawe siko nacikanywe yego en fait aka karusho
usibye na packaging packaging yo iri attirant urabona ko ikoze ku buryo bugezweho ntaga ari za plastique twakoreshaga mbere zashobora kuba zakwanduza produit irimo imbere surtout ko ama produit yari alcoolisé ahura n'ama plastique bikaba byatera ikibazo hanyuma y'igihe runaka ariko akakarusho deje ku muco nyarwanda urwagwa nyarwanda ku bantu bamwe akunda urwagwa nta cyahindutse ni rwa rundi twibutse amateka y'iwacu donc ruka dusubiza mu by'iwacu nta n'impamvu nimwe yakubuza kurunga abumubyeyi abe gusa abana bo munsi y'imyaka 18 abagore batwite abo ngabo nyine n'ukwigengesera ariko abandi bose n'iki cyababuze abo ngabo abana bari munsi ya 18 imyaka 18 n'abagore batwite bo n'iki bagufata yo hari byinshi cyane yo ibindi byose ahubwo bisigaye ahubwo se n'iki kindi batafata ama jus yaourt ama biscuit ibintu byose bya boulangerie amazi yewe tubafitiye byinshi cyane muri make nk'umuntu dukurikiye atazi product azinkeya zinkagashyaka rusho n'ibindi bitandukanye mubwira ibintu byose mukora kugira ngo abimenye muri rusange nimba bishakazana bigura yego en fait giye kubirondura ni byinshi cyane nawe urabitsinzira imbuzi nyirangara maneza ko dufite produits nyinshi cyane ariko mu magroupe yazo dufite ibinyobwa dufite ibiribwa donc ni range nini cyane kugira ngo abantu bashyire amatsiko twabatumira cyangwa twabashishikariza kuza muri expo bagasura bakareba nawundi yewe ni byinshi mbese ufite inzara ufite inyota ni kuri nyirangarama se nk'umuntu utaraza muri expo akaba ateganya kuzaza mukangure kuza ahitaza kwa nyirangarama n'icyo azaza akasanga muri nyirangarama ahubwo wabaza ngo niki azaza tahasanga kuko byose birahari byose ni kuri nyirangarama siko bimeze se byose birahari umutuzo yego umutuzo uje uhazi par exemple ushaka kubona amazi uje ushonje hari ibiryo hari brochette hari yo bya bindi byose donc nta mpamvu nimwe mbona yabuze umuntu nyarwanda cyangwa umunyamahanga kwisanga kuri nyirangarama yego kuko bose twarabatekerereje hanyuma uturetse aha mwimurikagurisha hanze ya yiri muri kagurisha ni ibiki muri guteganya muri rusange hanze yiri mu kagurisha cyo duteganya muri rusange nkuko bihora mu ntego z'entreprise n'ukwicara tukaremera abanyarwanda ibindi bintu bishya kandi bikorewe Rwanda ikindi kandi nane tubizeza kuri kalite ya poza produits zacu ko ni ya yindi nta gihinduka gasike tukabitaho yego hari produit mwari mwakora mugashyira hanze ikagira ikibazo tera oya ntibiratubaho kandi nuko tubyifuza yego byose mumbona feedback nziza ni ngute ubyakiriye ufashe produit ukayishyira hanze abantu bakayakira neza ikamamara ubyakira ute nkawe Clarisse sina bon nge uko mbitekereza ni intego ibigezweho birumvikana umutima nanezerwa kandi ikintu gishimishije ntabwo ari ukuvuga ngo n'entreprise urwibutso gusinezererwa abanyarwanda muri rusange kuko uko dukreya produit nyinshi niko dukreya isoko ry'umurimo nuko ngo abanyarwanda byinshi babyisangamo haba ku gihugu haba ku banyamahanga donc n'abanyarwanda bandi bumva ngo babuze akazi gukreya produit ni ugutanga umurimo ku bandi banyarwanda bakiraho ngo babategereje donc inyungu ni nyinshi cyane muri rusange umwana udukurikiye ariko adafite akazi cyangwa se afite inzozi runaka ni nk'iyi nama wamugira cyangwa ni iki yakora kugira ngo abe nka Sina Gerard waka kanya kuba Sina Gerard bo nta buri wese aba icyo ashaka kuba ntabwo nabwira umuntu ngo kugira ngo ube Sina Gerard abantu bafite inzozi zitandukanye ariko icyo nzi cyo ni uko kugira ngo papa abe uwo ari wo ni uko atigeze acika intege nuko atigeze arekeraho ngaho arakomeje urugendo yararutangiye arakomeje kandi ikintu cya mbere mbona gituma aba successful ni passion afite ibyo akora yego hanyuma umwana ukizamuka udafite aragira amahitamo ni iki yakora uye ugomba kugira amahitamo mbere yo gutekereza icyo gukora ko ntabwo utekereza icyo gukora ushingiye ku by'abandi bakora ugomba kuba ufite amahitamo a la base wemera ko umuntu ashobora kugwa inspiration bikatuma cyacu n'iki kuri mu kigaragaza amahitamo uba wayabonye umuntu arangije kuko inspira amahitamo wayabonye igisigaye ni ukutarekera aho ngaho abana b'ubu ngubu twese muri rusange dukunda gucika intege cyangwa tugakunda ko ibintu byihuta nimba afunguye akantu gatoya bonda kenda gusana ka papa nkumva ko mu minsi ibindi yange ngomba kugira inyungu ingana nk'iyi donc
icyambere no kumenya ko ibintu biraza biza buhoro kandi nta kitakerwaho iyo umuntu abishatse muri make ikintu nabwira ntibagacika intege icyo bashaka nibagikorera bakakivunikira murabizi bavuga mu cyongereza ngo hard work pays off so ubyanga byakunda bazahemberwa umurimo bakoze ariko abicaye mu rugo nyine badashaka gukora Khalise ni iki wigiye kuri papa wawe akaba ari kigenderaho muri aka kanya Ikintu namwigiye kintu bakimbaza buri munsi kintu namwigiye no kudacika intege yego ni ibintu byiza cyane hanyuma gira inama ugira urubyiruko rudukurikiye ni nk'ibihe bintu ugenderaho muri aka kanya bituma ukomeza gutera imbere kandi bigatuma utegura ejo hazaza hawe heza no guhaguruka dukura amaboko mu mifuka dukorera igihugu dukorera urwatubyaye kandi dukore akazi twumva twishimiye dushaka kugeraho dukore dushishikare tutahagarara kugeza tugeze ku nzozi zacu uru Rwanda rwacu turenze aho twagize twikora dutekereza ngo turakorera ibyejo n'ejo bundi ahubwo dukore dutekereza mu binyejana abazadukomokaho abandi bose nibwo umuntu akora kandi agatanga umusaruro urakoze cyane Ya reka dusezere reka dusoreza angaha ikindi kiganiro menya ko kuri Victor TV twari turi muri expo mwabonye byinshi bitandukanye Clarisse Soja agira ati nimba ufite intego kora wicike intege kandi ibyo nubikora bizakugeza ku nzozi zawe reka dusoreza angaha na utaha mugire ibihe byiza cyao ubuzima bwa buri munsi hari byinshi dukeneye mu mibereho yacu ibyemezo dufata bishingiye ku mitekerereze yacu cyangwa ku bumenyi twunguka mu bihe bitandukanye kubaho niki waravutse ukaba uri ku isi gusa uzasanga hari byinshi ukeneye kugira ngo ubeho kandi ubeho neza imirire kwambara imyifatire yawe imbere y'abandi ibyo byose rero kubigeraho kandi bituruka ku myumvire yagutse dufite niyo mpamvu wicara ugatekereza ugacukumbura ukamenya byinshi bigahindura ubuzima bukagira icyerekezo gihamye amahitamo tugera mu buzima niyaduhesha uko tubaho ibi byose ni mu kiganiro menya kubaho